Ndabashimiye cyane mwige mukomeje kunikirana uyu munsi nk'uko maze kubimenyera muri kumwe nangize na mpenzi lisi ku biganiro byiza cyane ngenda mbashyikiriza uyu munsi rero niteguye ikiganiro cyiza cyane kandi cyiza kivuga uburyo ushobora gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe utwite umugore utwite burya ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko akenshi hari igihe usanga umugore n'umugabo babipfuye ugasanga umugore ntari kumva uburyo ki washobora gukora imibonano mpuzabitsina kandi atwite ndetse n'umugabo ugasanga ari kubikora nabi kandi mu by'ukuri hari ukuntu bikorwa rero uyu munsi nibyo naje nsubiza ikibazo cy'umuntu wambajije kandi turagushimiye cyane wowe wabajije kino kibazo ni ibingenzi cyane kuko hari n'abandi bari bagifite nk'ikibazo nubwo rero nari nabivuzeho mu kiganiro muri video nari yatanze ubushize ariko ushobora kuba utarasobanukiwe neza cyangwa se utagikurikiranye ariko njye mbisobanura neza nubwo ntabwo nari nabivuzeho neza nabiciye ku hejuru ariko uyu munsi ngiye kubisobanura neza kugira ngo ubashe kuba wabimenya wowe uri umugore umenye se ese nshobora gukora imibonano mpuzabitsina ntwite nayikora gute nawe uri umugabo umenye uburyo ki mwabikora kuko burya umugore utwite ntabwo aba ameze nk'umuntu udatwite ntabwo mushobora kuba mwayikora kimwe rero ngikomeza kubabwira ku muntu mushyashya rero usiye channel yacu bwa mbere umuntu w'umuhumbezi TV bwa mbere ndakwibutsa cyangwa se ndagushishikariza kuba wagenda ubaye umwe mu banyamuryango bagize iyi channel yacu nta kindi rero wakora usibye ukana subscribe reba aho hasi ukana subscribe kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza ku nshuti zacu rero ndakomeje kubashimira cyane mwebwe mukomeza kudukurikirana buri munsi umunsi ku munsi ni ibintu byiza cyane kandi ni support nyinshi ikomeye muduhereza kandi musa no gukanda amashare kuri andi masocial medias haba hari video wifuza guhereza undi muntu cyangwa se inshuti zawe mu magroupe ni byiza ko ukanda share kugira ngo ibashe kuba yabageraho rero nkomeje kubashimira cyane ni ibintu byiza cyane ndetse mbashishikariye no kwirinda coronavirus muri iyi minsi turimo nk'uko mbese ari icyorezo gihangayikishije isi ndetse n'igihugu cyacu muri rusange ni ibintu byo kwitondera cyane kandi mukabyitaho tukita no kuntu waduhabwa gukaraba bya buri kanya utitaye ngo ntwasuje abantu cyangwa se ngo iki n'iki kuko burya n'ikintu mugenzi wawe yakozeho akakirambika hariya nta minota irashya cyangwa se ntangiye kirashira nawe ukagikora utazi ko yagikozeho nawe urayandura ya ndwara kandi ikindi ukirinda kwikorakora mu maso bya buri kanya keretse umaze koga intoki cyangwa se ugashaka akandi kantu mu gihe ushaka kwikora mu maso ugashaka akandi kantu ukoreza mu maso bishobora kuba byiza cyane kandi tukirinda n'ingendo za buri kanya zidakenewe ingendo zitari ngombwa utagiye kwivuza cyangwa se ugiye guhaha ntabwo byemewe ni ikintu utagakwiye gukora ahubwo tukaguma mu ngo zacu kugira ngo dukomeze kwirinda iminsi baduhaye imyeru bibiri kugira ngo bibashe kurangira hari ikintu mu by'ukuri tubona ko kigenda kigabanuka kandi tubikurikiranye kandi tukabyubahiriza inzika ari ikintu cy'ingenzi cyane kandi twageraho neza cyane so rero tugarutse ku kiganiro cyacu cy'uyu munsi nabateguriye uburyo ki wakora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe utwite ikintu cya mbere rero ugomba kumenya wowe uri umugore utwite cyangwa se uri umugabo umenya ko umwana uri mu nda aba ari ahantu harinzwe cyane bikomeye umwana uri mu nda aba arinzwe cyane ku buryo ki ntabwo bibuza umugore gukora imibonano mpuzabitsina umugore ntabwo abuzwa na rimwe gukora imibonano mpuzabitsina kuko umwana aba ari ahantu harinzwe cyane ntabwo nta kibazo yagira mu gihe imibonano mpuzabitsina yakozwe neza rero menya ko uri umugore imibonano mpuzabitsina ntabwo ibujijwe ntibime umugabo wawe ibyo ashaka hato mutaba mwana ashwana ahubwo wowe njye kubwira uburyo ki wabigenzamo ariko imibonano mpuzabitsina mbanza umenye ko ari ikintu burya kirakenewe kuri wowe kandi no ku mugabo wawe agikeneye kuguma kukimukorera ariko bifite uko bikorwamo kuko burya uba utwite ikintu cya mbere nakubwira mu gihe inda y'umugore tuvuga urugero yabaye nkuru ubwo ni mu mezi nk'atanu burya biba byiza cyane iyo mukoze imibonano mpuzabitsina umugore aryamiye urubavu cyangwa se ari hejuru y'umugabo burya biba byiza cyane biruta uko umugabo yakujya hejuru ko ashobora ko hari umugabo bakora imibonano mpuzabitsina nk'abasazi ugasanga yabikoze nabi yashyizemo imbaraga ntabwo biba byiza cyane rero ikiruta rero ni umugabo wawe uzi ko ashobora kuba yakora ukundi kuntu nabi biba byiza ko ushobora kujya hejuru y'umugore cyangwa se ukaryamiye urubavu mugakora imibonano mpuzabitsina uryamiye urubavu ikindi kintu nanone nakubwira mu gihe uri umugore utwite iyi nda itaraba nkuru umugore ashimishwa n'uko umugabo yakinjizamo igitsina cyiwe cyane akagizamo cyane akayigezamo urya akamugerera ku ndunduro biba byiza cyane rero uri umugabo rero noneho umugore wawe atwite ukagira ko no kumupfubya ni ikintu kizamwica cyane kizamugiraho ingaruka ikomeye cyane rero niba ukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe utwite gerageza ku buryo ki umugore uko ashaka kandi biba byiza cyane burya iyo inda itaraba nkuru nk'amezi nk'abiri igitsina cy'umugabo cyinjiye mu gitsina cy'umugore cyane ukagezayo cyane biramushimisha cyane ikindi kintu nanone nakubwira rero
gukoresha intoki ku mugore utwite ntago ari byiza. Kwa kundi hari abagabo usanga tuvuga urugero muri gukaresanya mu gihe cyagiye cyo gutegurana cyagiye kiba mu banza gukora mbere y'uko mukora imibonano mpuzabitsina, icyo cyo gutegurana ugasanga umugabo ari kwinjizamo intoki ku mugore utwite, rero menya ko atari byiza. Intoki zawe zaba ziciye, zaba zikinze, zaba zidaciye, ariko ku mugore utwite ntabwo buriya ari byiza gukoresha intoki ahubwo ukoresha igitsina cyawe gusa. Ni ibintu byiza, buriya bishobora kuba byiza. Ikindi kintu nakubwira rero mugomba kwitondera mu gihe umugore umwana ari mu nda, mu gihe umwana ari mu nda usanzwe ukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe bisanzwe, ukumva umwana arihindukije. Ariko umwana yihindukiza bishobora kuba ari byiza cyangwa se bishobora no kuba ari bibi. Ariko mu gihe umwana ari mu nda ukumva hari akantu gahindutse ko umwana agiye ku rundi ruhande atari ariho, hagarika imibonano mpuzabitsina ako kanya, ubanza ujye kureba muganga abaze kuba ikibazo afite. Niba ari cyiza arakubwira, ubaye wayikurikiza nyuma ugenda uyikoranye ukomeze uyikora imibonano mpuzabitsina. Ariko mu by'ukuri mu gihe wumvishe ko umwana hari akandi hanagiye cyangwa se hari ukundi kintu bigenze mu nda, ako kanya hita uhagarika imibonano mpuzabitsina, ubanze umenye ese umwana wanjye ameze gute, ubanze ujye kwa muganga ujye kwivuza. Ikindi kintu rero ku mugore utwite, burya ikindi kintu mugomba kumenya ku mugabo ufite umugore utwite, niba hari indwara umwe muri indwara zandura mpuzabitsina cyangwa se hari indwara arwaye ku gitsina cyiwe, ntabwo ari byiza kujya kuri mpuzabitsina, ntabwo ari byiza kuba wayikora umugore wawe atwite, keretse neza mukoresheje agakingizo, nabyo birashoboka cyane. Ariko mu gihe ari izi ndwara, hari indwara idasa muri kwibonaho mwebwe mwashakanye, ni byiza ko mwahagarika imibonano mpuzabitsina. Ikindi kintu nanone nakubwira, mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina uri umugore utwite, ntabwo ariza gukora kwa kundi wakoraga bisanzwe, wicugusa winyeganyeza cyane, ntabwo byemewe. Mu gihe utwite menya ko uko wakora imibonano mpuzabitsina bigomba guhinduka, urayikora ariko bigahinduka, ntabwo uzayikora kwa kundi cyane. Kandi nawe uri umugabo, ndi kubwira n'abagabo nabo bari kubyumva, ngubwo niba uri umugabo gerageza gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe gake gake, ugabanye umurego wari ufite, ugabanye amapostura wamuhaga cyangwa se ibindi bintu wakoraga bindi bikomeye cyangwa se bituma anyeganyega cyane, ubireke. Umugore utwite bamukorera gake gake kandi bikagenda neza cyane. Ikindi kintu nakubwira rero ku mugore utwite, buriya bimufasha mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nk'uko bimeze ku bisanzwe n'undi ku mukobwa cyangwa se ahandi hantu, buriya kumubwira amagambo meza muri mu gikorwa ni ikintu kimufasha cyane. Ukamubwira amagambo meza, ukamubwira ndagukunda n'umwana wacu ndamukunda uri mu nda, ukamubwira utugambo twiza nyatuye tumushimisha, nabyo burya bituma ari byiza cyane. Ikindi kintu nanone nakubwira ku mugore utwite, mugomba kwitondera burya niba uri umugabo making gashoboka ku mugabo umugore wawe yarangije neza mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Nawe uri umugore menya ko umugabo wawe akuvuyeho warangije, ni ikintu mugomba kwitondera ukamenya ko neza ari ikintu cyabaye, washatse imibonano mpuzabitsina wayiryohewemo kandi warangije hose mu buzima busanzwe. Icyo cyose uko ari bine nk'uko nagiye mbikubwira kenshi, nzakomeza no kubikubwira, ni ibintu ugomba kwitondeka byose ukamenya ko kandi wabiciyemo, byose wabinyuzemo, washatse imibonano mpuzabitsina waryohewe nawe kandi warangije. Niba uri umugore rero umenya ko biri kugira ingaruka nyinshi ikomeye, mu gihe utwite ugakora imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe ntunarangize, making gashoboka ko warangije, burya birushaho kuba byiza cyane. Ikindi kintu nakubwira rero mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, wowe n'umugore n'umugabo n'umugore wawe, mu gihe ikintu mubonye cy'impinduka icyo ari cyo cyose, cyaba gito cyangwa se cyaba kinini, cyangwa se umugore ko yihishe umubiri, byaba byiza cyangwa se byaba bibi, ni byiza ko mujya kwa muganga akaba ari uburenganzira bwo gukomeza gukora imibonano mpuzabitsina. Kandi nawe nuko nakomeje babwira, natangiye mbabwira umugore burya arekera gukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo we ari uko gusa agiye kubise, mu gihe atari yajya mu kubise kuva ku kwezi kwa mbere niba ari kugera ku kwa cyenda cyangwa ku kwa munani, mu gihe atari yo ajya kubise imibonano mpuzabitsina, ibigikorwa ntago avuga ngo arihagaritse. Wa mugore we n'umugabo wawe gusaba gukora imibonano mpuzabitsina nawe mwemerere wikishije, cyangwa ngo ndatwite ngo umwana wanjye ngo bimeze gutya, oya, umwana ararinzwe. Nkuko nabuze mbikubwira, umwana ararinzwe ahantu ari n'ahantu harinzwe cyane, ku buryo nta kintu kizamubangamira n'ubikora neza, keretse n'ubikora nabi nibyo bizamubangamira. Ariko ko bikore neza kandi ukurikize inama za muganga bayaguhaye, buriya bishobora kuba byiza cyane. Ikindi kintu nakubwira rero, niba uri umugore utwite mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, mu gihe hari abantu usanga barabujijwe gukora imibonano mpuzabitsina bitewe n'ibyo muganga yabonye, n'ibyo muganga yakubonyeho urwaye mu gihe wagiye kwipimisha utwite, ugasanga izanama muganga yamuhaye ntago ari kuzikurikiza, ugasanga ntago akurikiza izanama mu by'ukuri, ugasanga babirenzeho ngo umugabo yananiwe kwihangana ngo reka dukore gake, ngo oya, menya ko muganga ari impamvu ikomeye yakubwiye ibyo bintu.
menya ko hari impamvu ikomeye ugomba kubyitondera ukabyitondera ukamenya ko ari rero nkuko nababwiye hari igihe umugore ashaka n'umugabo we kuko anze kora amazi abitsina ariko icyo ngicyo mugomba kugitondera mu by'ukuri niba muganga yakubujije afite impamvu ikomeye kandi ku buzima bwawe ndetse n'ubw'umwana wawe twite afite impamvu nyinshi aba yagendeyeho akubusa iyo kintu mu by'ukuri rero hagarika n'umugabo nakubwira umubwiye ati muganga yambujije kandi meze gutya na gutya Mwe mwanya no kwa muganga babwira ubyo ki mwabikuramo cyangwa se mwabihagarika cyetse iyo yongeye kubigusubiza niho yongeye kubisubiza ariko mu byukuri ni muri umuntu utwite mu gikorwa cy'umuntu abitsina ugomba kwitondera mu byukuri n'abahaye na muganga ikindi kintu nakubwira ugomba kwitaho n'uwabona ngo cyangwa usura umugore menya ko umugore utwite bigeza cyane iyo wakoze imibonano abitsina yayishatse apana byo ndi niba rusanzwe gufata umugore wawe ugahita ushamye igitsina mu gitsina cyiwe ntajya bishaka nta mudobushizemo ntamuteguye oya iyo twite rero ni ibintu bitandukanye bitandukanye n'ibindi misi biba byiza cyane burya umugore reko ko mukomeretsa gitsina cyangwa ukinyize watarabishaka banza umve ko gitsina cyo haje mu bubere gitsina cyo cyatose kugira ngo ujye wabikora kandi niba umugore wawe adashaka ko mukuru mu gitsina mujya twite mureke mureke niba atabishaka mureke aho kugira ngo mukuru mu gitsina n'umugore wawe ntarangize mwabireka kubikora burya ni ikintu kinyica cyane kandi iyo bitagenze neza burya ni ibintu bimubangamira ku mubiri we ndetse n'umwana bishobora kumugeraho rero hari abantu benshi baba bajyaga bibaza ese kuri mibonano abitsina biremewe mu gihe umuntu atwite biremewe ariko bifite n'uburyo babikoramo uburyo bwo kubwira rero nibwo babikoramo ikindi kintu none nakubwira hari n'ukundi kuntu we na se tuvuga urugero mbivuze nka umugo anavuga poster ushaka kubikoramo n'umugore wawe utwite ariko n'umunsi ku ntebe akicara ku ntebe de na maboko akayashyira inyuma agasa n'ugiye kuryama ukuntu indiri hejuru umugabo akajya imbere urumva ni gake gake ubikora gake kanya mu gihe umugore akuriwe kandi ukirinda gukora ibintu bimunaniza kandi ukamukora akageza ku ndunduro burya biramushimisha cyane so umugore rero utwite bisaba kumushimisha mu gihe cy'umubonano n'abitsina kandi mu gihe agushaka akakubona burya biba byiza cyane ni umugore wawe atwite ijya gusabamo kumubonano n'abitsina aho waba uri hose niba bishoboka mukayikora kuko burya ikintu ashaka biba byiza icyo gikoze kuko nibwo bimva umubiri we umeze neza so rero ibyo nakubwiraga ni uburyo cyo wakora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe utwite nawe umugore nkakubwira icyo wabyitwaramo ndetse n'uburyo ki ugomba kubigenza mu gihe byanze mu gihe wumvise hariho impinduka mu mubiri wawe rekera gukora imibonano mpuzabitsina ntibwiye ngo nziza cyangwa se ngo nimbi yaba ari nziza cyangwa se yaba ari mbi ugomba kubihagarika imibonano mpuzabitsina ukabanza ukamenya ko ingashoboka ko muganga akubwira ati nta kibazo komeza uyikore cyangwa se hagarika kuyikora so rero murakoze kunkurikirana kandi hari ikintu waba utasobanukiwe cyangwa se hari ikintu kindi wumva wifuza kumenya kuri iyi video cyangwa se mu buzima bundi busanzwe komenta hasi kugira ngo nzanze kukigusubiza so bye bye ndabakunda cyane naho utaha